Reka tugerageze gusoma ibi bihekane neza twitonze, ugenda ubisubiramo uraza kubimenya vuba. Ndaca uruziga kuri buri gihekane nagisome. Twagiye. Nya, nya, shywa, nshwa, mywa, nshywa, igihekane nshywa cyo mu inshywa, mbywa. Ngiye kugufasha nanone mbisubiremo nitonze, hanyuma nawe ugende ubisoma. Reka dutangire. Nya, shywa, nshwa, mywa, nshywa, mbywa. Uragerageza kugenda usoma witonze, ubisubiramo aho uri hose, usubiramo neza videwo kugira ngo urusheho kubimenya. Niyo mpamvu tugiye kumera nk'aho dusubira inyuma duhere ku gihekane cya nyuma. Reka rero dutangire, hanyuma urebe. Twagiye mbywa, shywa, mywa, nshwa, shywa, nya. Wabibonye yuko byoroshye kubivuga rwose. Gerageza gufata agapapuro n'agakaramu, hanyuma usome ubyandika witonze neza, kandi uhimbe n'amagambo atandukanye ashobora kubonekamo ibi bihekane. Niko biga. Ejo n'ejo bundi uzaba ushobora gusoma Bibiliya n'ibindi. Wakoze cyane.